Hari igihe wifuza kuganira n'umuntu cyangwa abantu uberetse ibintu biri muri telefone yawe, cyangwa hari indi ngingo muri kwigana ugasanga birakugoye. Uyu mwanya ngiye kukwereka uburyo buri free ushobora guhuza n'abantu benshi bitewe cyangwa n'umuntu bikagufasha kwiga cyangwa guhuza ikiganiro mushaka kugirana ukoresheje uburyo bwa Zoom meeting. Mbere y'uko nkomeza, kora follow, likinge kandi sharinge iyi video kugira ngo n'abandi ubumenyi bubagereho. Turajya muri Play Store, searchinge Zoom meeting. Njyewe muri kubona ko nyifitemo, icyo ndakora ni ugukora update. Hanyuma nurangiza kuyidownloadinga urayijyaho. Numara kuyijyaho ukande hariya handitse ngo start meeting. Tugendane start meeting. Aha. Hanyuma utegereze ko bifunguka, uze ukande aha handitse ngo with all cellular data. Aha ngaha niho urakanda. Ku basanzwe bakoresha Zoom meeting, barabizi neza uburyo ikora neza, kandi ku babyumvisha ari ubwa mbere cyangwa bajyaga babyumva gutyo, nabo bashobora kubyikorera. Ubu ni uburyo bwiza. Icyo ukora rero, ukanda ahanditse ngo invite your contacts to join this meeting. Bimaze kuhakanda, ahangaha uba ugiye mu buryo bwo guha inshuti zawe cyangwa n'abandi ushaka guha linki ko bahita bayibona. Kanda hariya handitse ngo invite. Umaze kuhakanda ushobora kuzibaha kuri WhatsApp cyangwa kuri message, wakoresha uburyo butandukanye. Twereka dukoreshe hariya handitse copy invite link. Hanyuma ahangaha ushobora kuba wakoherereza ukoresheje WhatsApp, message, uburyo butandukanye. Iyo birangiye kuriya, iyo akanze kuri link wamwoherereje ahita yinjira mu cyumba cy'uruganiriro, niko twabyita, cyangwa se aho ngaho. Ubundi niba hari ibyo mushaka kwiga, ushobora kumusharinga screen, mushobora kwiga mukoresheje Zoom meeting, ukamusharinga whiteboard nk'uko muri kubibona aha ngaha. Ibyo byose ni ibyo tuzagenda tubereka mu gace ka kabiri. Namwe mumenye gukoresha Zoom meeting, ubu ni uburyo bwiza bwagufasha. Niba ukunze iyi video yacu, atumira inshuti zawe nazo zikayireba. Ukoze share, warayikinga, ushobora kuduha subscribe no gukunda ibiganiro byacu, kugira ngo uko dusohoye ikiganiro mujye muhita mubona video zacu. Murakoze.